Cyangwa mbimenye. Izo nkwano? Ndavuga inkwano da. Inkwano zande se? Zumuriya mukobwa we Kimeza. Kimeza se? Ewe, dore rwose intoki simbibonye, nari kumwe na wa musore aha hepfo. Unyumvire. Ariko ibyo mbonye hari ibyo nahishe amaso, nawe urabizi, ariko mbonye uramumira. Nyoko akora iki? Ajya gushaka akazi, ko mbona ntako ushoboye se? Ntako nshoboye? Ubu ubona ntajya mbahahira umunsi ku munsi koko? Ese mama ejo se yazanye ibiryo, sinirirwa muri utu twenda tugaze? Ariko mwana wanjye, nawe umfashe gutanyije na nyoko koko, kuki? Zamura amaboko, zamura neza, ariko njye mba nagutumiye. Se papa, nywa amazi kuva mu gitondo. Zamura. Wa mugore we, mbura amazi muri uru rugo, uraho uricaye mu matelefone. Ibi bintu koko urabona bizashoboka? Wagira ngo ujye kuvoma, ninjye usaba amazi? Umukobwa arahari, aba yariye, yirirwa yicaye hariya, ntajye kuvoma. Njye ntabwo nshinzwe kukuzanira amazi. Mbwira koko, mbura amazi, ibi koko bizashoboka muri uru rugo se? Kimeza kuko ubu ngubu abagiye. Kimeza, Kimeza, ibi ntabwo bizashoboka kuko si umwuka mbyukanye n'akazi, sinzi ko ngakora neza. Kimeza! Karame papa. Karamezwa imihini, mbura amazi hano. Ah, none se waje sha? Urabangutse noneho, ntabwo utinze. Nawe ujyana mu nzu ibyo bintu uvuye guhaha, ubundi ugaruke mubwire sha. Hari ikintu nashatse kukubwira kuva kare sinakubona. Nibyo sha, nari nsoma ijambo ry'Imana. Kandi urabizi ko gusenga ari ingenzi. Bizagufasha. Zamfasha mu buzima. None rero mbaye ndisubitse, hari ikintu nagira ngo tuganire. Ah, naje gukurikirana amakuru yawe ku ishuri, nubwo mpora nyakurikirana undi ari inshingano z'umubyeyi. Numva ko utsinda neza rwose, ubahiga mu bintu bijyanye na siporo. Bikora rwose, ariko sinjya. Icyo rero nicyo nari ngiye kukubwira. Nubwo ukora siporo neza, ugatsinda, ukaba uwa mbere, ugatera iby'imbere n'iby'inyuma, Byose ndabizi. ariko uba ugomba kwibuka ikaramu, mwana wawe. Ndabizi. Ikaramu ni ingenzi. Uzi umumaro wo kwiga? Ndandika nkatsinda, nkabona akazi nkakora, nkazatera imbere. Ukazatera imbere. Uvuga ngo intego yawe ni ukwiga neza, ugatsinda, ukazatera imbere. Buriya rero impamvu nkubwira ngo jya ushyira umwete mu kubaha amasomo, ni uko iyo wize neza bituma na za mpano zawe zungukiramo, ni wowe uziteza imbere bitewe n'uko n'ibyo mu ishuri baba warabihaye agaciro. Si papa, kamubaza ko wize ugatsinda, waba wabuze akazi he? Ca, mwana wanjye, nabuze akazi, ariko iminsi Ubu ntabwo ntihora rimwe. wagenda mu baturanyi rero, ntabwo wagenda mu baturanyi bakaguha akazi? Ibyo nibyo nkora buri munsi, ni nayo mpamvu mba ndimo no gusenga. Umukecuru yari nakubuze, nibajije ahantu wagiye, kumva urimo utunganya ibigoyi hano haruguru. Ahubwo ntabwo nari nzi ko udahari, wagiye muri bagenzi bawe, za nshuti zawe. Bagenzi banjye se ko basigaye barangaze, wagira ngo hari icyo nabakoshirije? Barakwanze. Aha ba bakobwa bagenzi banjye neza hano kera, ino ngo baracyagaruka aho ukibona se? Ahubwo nzi ko ari wowe bakoshereje ahantu. Ntabwo byagose, mbwira se amakosa umuhungu wawe. Ah, kubera iki utayagira? Hasi ibi bigori uri kubivungura, byakabivungura n'umukozi nkamara nawe kubivungura bimeze iki? Ah, waramumpaye se? Nta mukozi, nta mukozi hariya mu gikari nakuzaniye. Uwo mukozi rero nawe ari mu kandi kazi. Arimo arakora kariya kazi se? Ubwo se niba atetse, araza anavugura ibigori. Ntacyo, reka nze muhamagara muzanire gitari turetse no kwisi no Nino kizira naho nyiri yajyanye kuzana banguke. Ngo karame, karame, karame iki? Igihe wahereye uneza mukaso hano, nta soni, eh? Hari ibyo nari ndi gukora. Uneje mukaso, ubundi akazi uranankakora neza koko? Hmm? Hari ibyo nari ndi gukora, ndahita njyayo. Mbare kabiri amazi hariya, urumva? Gera vuba. cyangwa ntaba hari. Ariko ndabona ari weekend barahari barahari. None se kimeze kwibona dore baraguhaye se kuki bataguha imyenda nk'umukobwa wo mu bakire ngo wambare n'imyenda myiza? Reba ukuntu wasohotse mu gipangu umeze. Mbese nabijyana ibyo wambaye n'ibyo mfata najyane ubu uko agira agwa neza. Yo ufite agahinda, ariko uzi ikintu cyiza ngiye kugukorera ubu? Ngufitiye surprise. Ngufitiye surprise, ikintu cyiza utari wabona no mu buzima bwawe. Surprise? Wow. Imeze ite se? Ego cyakora abana cy'abantu beza. Kwa bosi barimo ra bosi abaharira bosi abahari, ariko bosi arahari. Bosi abahari kwa papa Kimeza ha habuze nababara rwose, ntababara pe. Yego mama. Muraho. Muraho. Ni amahoro se? Ni amahoro. Namwe ni amahoro. Nimusohoke dore. Nzanye inkuru ishyushye rwose. Nzanye inkuru ishyushye ikaze cyane. Inkuru zimeze. Yabwira madamu nawe zeri. Na madamu ahegera bibone rwose. Inkuru ndayifite ishyushye ikarishye. Ndayifite rwose. Ntabwo nkubeshye mbanoga rusumbira. Ngira ndakubeshya se? Aho si amagambo yawe n'amacupa. Tere. Icupa n'ubundi ndabizi kuri buri gure rwose. Ariko uyu munsi inkuru nzanye n'ikaziye rwose ntabwo nabyemera rwose. Ntabwo nabyemera bibaho. Kuko irashyushye rwose. Izo nkuru inzoga se cyangwa zazanye inkuru tubwire nyine. Mada ni inkuru nziza mbazaniye. Dore wa mwana wanyu Kimeza. Yakoze iki? Ari kumwe n'umusore aha hepfo, insoresore rwose isoretse yasokoje icyanwa. Uza mukobwa mwiza, buriya nubwo ubibona tukigana nagize isoni zo kukubwira ko ngukunda, ariko ubu ngubu ndagukunda cyane pe. Iki ni cyo gihe kuko washa ntabwo ngenda nkunda ntabwo iwacu duhembwa kandi yego mwigo ntabwo iwacu dukundana pe. Kubera iki? Oya ntabwo mbyemerewe. Inkwano waraziriye cyangwa mbimenye? Izo nkwano? Ndavuga inkwano da. Inkwano zande se? Zumuriya mukobwa we Kimeza. Kimeza se? Dore rwose intoki simbibonye nari kumwe na wa musore aha hepfo. Unyumvire. Ariko ibyo mbonye hari ibyo nahishe amaso nawe urabizi. Ariko mbonye amumira rwose. Ugeze ni ibiki kandi? Yamumize nabibonye. Gute se? Ibindi ndabyihorera rwose. Ariko n'umugabo noneho ni urwandiko. None se? Ntabwo mbeshya. Reka nkubwire. Ubundi murarimpa cyangwa mumubwire. Wenda igura inzoga nawe nsanzwe nyikugurira ahubwo wowe mbwira. Wabonye ko twagutumye. Oya rwose dore bavuye ku iriba aha hepfo gatoya niho mbasize. Inkuru mbaranira tu. Ubu ndebeye n'aha sinababona buriya mu kanya. Sinakubwiye ibyo umukobwa azakora. Sinabikubwiye. Hasi n'umukobwa w'igihe namutumiye wa mugani. Ntabwo mbateranyije n'ubundi yari inshuti yanjye. N'uru rugo ndugendamo nkanywa akantu. Ariko n'ubundi reka nkomeze nuko nari ngiye hano hirya kwa Mutwara Sibo. N'ubundi gufata baburetaze nkwereka. Ntabwo mvuze nabi ariko ngiye hano hirya kwa Mutwara Sibo. Bamukorakora ahantu hose dore ko afite n'amataye meza mbona bamuhindukiza bamuhana za nimero ya mibare 10 arayibonye. Imibare 10 nayibonye. Genda ndakwereka. Imibare 10 yayindi. Genda wowe genda. Imwe ya telefone. Yayi cyo amakuru ufite. Genda ndi bukwereke ndamwigaho kandi. Sawa ngaho umunsi mwiza rero. Ariko ntimumugirire nabi. N'uwacu mukomeze murwanya muhana ariko ndabibonye. Wowe genda ndakwereka. Naho twebwe indirimbo zacu kare mwega muri indirimbo za kera za zindi ngo za nyongizo kandi tumwe no kuririmba iza ndirimbo saa moya saa mbiri. Rero hari indi bavuga ngo tubwire abageni bawe rugamba. Tubwire abageni bawe rugamba. Rugambwa. Bakita kapera. Akapera numve rero sasa. Ngo tubwire abageni bawe Rugambwa, tubwire rw'igikaka, ngo tubwire indema Rugambwa, ese uko wabyirutse umugeni wawe ni nde Rugambwa? Mukecuru mwatwitse hahiye koko. Nawe imirimo irangije se? Ngeze ugira ngo si naje kureba ukuntu mwatwitse. Imirimo niba irangije ntacyo ubwo nawe twiyongera. Ku bakobwa bagasanga n'abagasabo atarabaruta abakobwa nibuba. Uwabyirutse umugeni wawe ni nde Rugambwa? Watwitse. Reka ye. Nagira ngo gushya ni ibyo bakongeye. Gushya nyine.